Uyu ni umwana kibwa ku nshuti ya bose n'amagambo ye atajya ashira. Abahano, abahano, yemwe yemwe, abahano, murahari? Uwo ninde da? Reka njye kureba ukomanga. Ma, hari umuntu ukomanga, reka njye kureba. Kibwa, mama warahari? Oya mama, ntawe uhari, ntawe uhari, yagiye. Kibwa, uwo ninde uri gukomanga? Ma, ni cya kigabo nanone, kimwe gikunda kugukubita, gikunda kukunegagura, maze cyagarutse. Kuniga? Ego semana, narakubwiye ati: "Kibwa, uriya mugabo nageze hano uzajye umufata neza, umureke yinjire n'itonto wawe." Aha, ba tonto b'iki gihe. Ubu nanone muraje munsohore mu nzu nk'uko nyine mujya mubigenza. Karibu urata chérie, va kuri uyu mwana wuzuye amatiku. Ehehe, umutware se yagiye? Yagiye sha, yagiye. Ruriya rugabo rwose ntuzajya uranubwira, uzi ukuntu ndwanga. Sha papa, nabyo sha papa, barakwanga pe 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 pe, barakwanga. None se bite? Ni byiza tonto. Kibwa, cano, genda, genda ujye kwicara hanze handi nakubwiye. Ubu n'ubu muranyirukanye aha. Ya, karibu, yagiye rwose, karibu ebwana, wisange nk'iwawe, twigire mu cyumba rwose dore. Sha, twigendere, twigendere, tuva kuri Kibwa n'amagambo ye. Kabisa, rekana na kariya kana. Arararararara, ubu nongeye kwibagirwa ibyangombwa koko! Mbega urugendo! Ubu ni ugusubirayo. Sha, reka nsubireyo nyine, nta kundi. Mama Kibwa! Araje we, shaka ndagushyira heko yawe. Injira munsi y'igitanda, ni ukuri, injira munsi y'igitanda. Ayiwe, ayiwe, mana we, ubu turabigenza gute? Aragarutse. Ye, ninde se kandi? Ni umutware, ariko ubwo iyo ndi kubikubwira ntabwo uba ubyumva. Niyo myenda yanjye, ngira vuba nambare vuba. Baba we, turabigenza gute? Jya munsi y'igitanda, jya munsi y'igitanda. Ikariso iri hese kandi ko ntayibona? Ishaka, ariko urumva ataje. Niko Kibwa, ko wicaye hano hanze? Sinakubujije kuzajya usohoka utambaye umupira? Dore ibyo birenge byawe, kuki ukandagira hasi? Nakuguriye kamambiri, ziri he? Ijira mu nzu ujye gushaka inkweto. Aha, yego pa, ngaho, kandi banankubise, reka basangemo. Ha, chérie, chérie, cyane nibagiwe ibyangombwa, uzi ko nari ngeze kure. Yo, mbega urugendo n'umuruho rwose! Sha, ceceka, byihorere. Ariko se uyu mwana ugenda uca hano ukeye, inkweto zawe ziri hehe? Pa, ziri munsi y'igitanda. Injirayo ujye kuzishaka. Ubu urambwira munsi y'igitanda ngo nzigushakire? Ayiwe Kibwa, reka nzigushakire. Oya ma, oya, oya ma, ndazishaka. Wa mwana we, wambabara ukareka nkagushakira inkweto. Oya mama, reka nzishakire, reka nzishakire. Aha, nakubwiye, papa yaje, papa yaje. Mwajyaga munkubita, noneho nanjye ndakwishura, cyangwa mbivuge? Oya Kibwa, oya, have, sigaho Kibwa. Keretse nanjye nkwishuye ibyo byiso nkabidumbagura, nkabishumika. Oya Kibwa, mbabarira, mbabarira Kibwa, ntuzi ko nkukunda? Mbivuge, mbivuge, mbivuge? Oya Kibwa, mbabarira rwose. Ngaho shiraho ayo maso ameze nk'ay'urukwavu. Kibwa, ngaho ukora ibyo ushaka. Ayiwe Kibwa, urangica Kibwa, urambabaje. Shiraho n'ibizuru mbikurure. Ayeye Kibwa, rwose rekeraho. Reka mbaze ngukubite n'ibyo bitamo. Ah, Kibwa we, uranyishe, uranyishe. Ndagwaye, ndagwamije. Niko Kibwa, munsi y'igitanda urimo uravugana n'imbeba, urakora iki? Oya pa, ndimo ndashaka inkweto. Kibwa, ngaho se genda. Oya, keretse umpaye n'amafaranga. Amafaranga ndayaguha rwose, enda 500. 500 gusa? Oya, nyongera ayandi. Enda n'andi 500. Mana, yandi yo wari ugiye guha mama. Dore n'andi ngaya 500, ariko ugende. Na ya yandi wanyemereye yandi. Yose dore ngaya Kibwa, ariko mbabarira uva. Ntuzagaruke hano. Ntabwo nzagaruka rwose. Ndahira mu izina ry'Imana ko utazagaruka. Ni ukuri kw'Imana Kibwa, do walahi. Fata ku ijosi ndebe. Dore Kibwa, walahi ntabwo nzongera. Dore ukuntu gisa, ntuzagaruke hano. Yego Kibwa, ntabwo nzagaruka pe. Ariko inshuti ya bose, 88.3 muri Fama. Reka tugaruke. Inshuti ya bose.